Abavyeyi inshuti bavandimwe abakunzi ba Instagataka official, welcome again to my YouTube channel. Mumeze mute rero mwebwe aho muherereye? Natwe aho turi n'amahoro turashima Kristu, twongeye twagarutse mu kirambi cacu kuko mubimenyereye. Hanyuma rero mfite amakuru menshi ariko nari nararwaye, nari narabuze, si impamvu zamvuyeho, ni impamvu nyine z'umubiri. Nararwaye cyane niyo mpamvu abakunzi banjye nta zindi video nongeye kubagezaho. Ndarwara ngwaza n'umwana bituma nyine sa n'umuntu ubuzeho, ariko nawe ndahari, nongeye nagarutse kandi mu kirambi cacu ngo twongere tuganire. Mumeze mute rero aho muherereye mwese abadukurikirana muri Afrika, muri Amerika, muri Europe, ahantu hose umuntu wese ari yumva runo rurimi, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Imana ibahereze umugisha. Nkomeje gushimira abantu bakomeje gukora subscribe no gukora comment. Nukuri Imana ibahe umugisha, mwaradushigikiye, turashima Imana. Imana ibahe umugisha. Hanyuma uyu munsi noneho mbafitiye umutumirwa uri special kabisa ku buzima bwanje ndetse no kuri bamwe bazareba kino kiganiro. Ntabwo ndi jenyine, ndi kumwe n'umuvyeyi wacu mu buryo bw'umwuka, ndi kumwe n'umuvyeyi wacu mu buryo bw'umubiri. Nibyishimo. Ndeka mbabwira ahubwo naho ndi wenyine nagiye gusangira nawe iminsi mikuru ya Noeli, niho ndi mu mujyi wa Ontario, niho nagiye niho maze iminsi. Navuye Quebec ariko mfite gusubirayo. Hanyuma rero namubazaniye ngo tuganire bukeya cyane, dukumburukanye ibitangaza by'Imana no gukomera kw'Imana. Rero uwo muvyeyi turi kumwe n'umuntu mukuru ndango, nawe yo kwivuga amazina yiwe kugira ngo murushizeho kumumenya, hanyuma dukomeze kuganira. Turaguhaye kaze mu kiganiro muvyeyi mwiza. Murakoze cyane. Kaze kuri Instagataka official. Izina Yego ryawe urakoze. niryo nitiriye channel yanje. Yego urakoze cyane. Iryo ni amateka. Instagataka ni amateka. Ni amateka rwose. Namye nterura izina ryose abo ndikuta kuri channel yanje. cyane. Warakoze. Warakoze rwose. Gusa nanjye ndishimye ko turi kumwe nawe kuri iyi channel yawe. Asante. Kimara kuyibona narishutse kutamenyesha. Nagiye kubibona mbona kuba Yari surprise. kuba buzukuru banje banoherereje link video. Ati urebega umukobwa wawe ga yagize channel. Bati kandi izina Instagataka official. Mwabana niko byamaze murangurisha. Nikanga. Noneho ndayirebaga niba cyatumye ngo hamagara burya nyuma. Oya ni surprise nashatse kugukora. 1, 2, 3. Ikaze hano mu rugo hari aciye kirekire tudasangira iminsi mikuru cyane. Murabona mwari mwarabanje gusigara muri Afrika. Nigiye muze mwitira mu rugo, ariko nta munsi mukuru twari twigera dusangira kumara umwaka cyane. Ndanezerewe kuko mwaje n'umutware wawe mugashika mu rugo amahoro kugira ngo dusangire iminsi mikuru. Ndishimye kandi uzaniye n'umwuzukuru wanjye. Asante. Ibyo cyaranejeje cyane. Asante. Igisumba cyane nuko twicaranye muri iki cyicaro cyawe mu kiganiro cyawe kuri tubi channel yawe Instagataka official. Ibyo ndanezerewe cyane. Asante. Nta Nakoze kibazo cyane. kirimo. Asante cyane, turakwakiriye Yego. kuri Instagataka official. Noneho gajewe nari maze iminsi mfite amakuru yo kubaza. Noneho nkabura nzakubariza. Ese Kandi byinshi. Noneho ndavuga ati nibyo tuze gusanga iminsi mikuru. Noneho nzaprofitega kubaza ibyo bintu. Kwari n'abandi benshi bazabivuga, ariko nyine bakabivuga ngo barumvishije ngo muzeye Gataka ngo byagenze gutya, ariko badafite igihamya nyine bagenda batoratora amakuru mbari. Navuga ati ningera mu rugo nzokubaza udusobanura ibintu bimwe na bimwe tuzo tugenda twumva dushaka kumenya neza. nayo ni amateka. Ni amateka. Kandi mugomba kwiyumvira hirya.
mugomba njyewe nyine nigomba ko turatubwire yabibwiriye cyane mutumva amakuru tukayamenya y'imbarirano. cyane, tukayamenya n'abandi bakumva ukuri Murakoze cyane, aho ni kwiza, urakoze kandi kugira ngo umenye amateka uzoyasigarane cyane uzoyabwire abuzukuru banje n'abuzukuruza cyane bazayamenye. bagomba Hari kuyamenya n'andi kari mu gitabo ga cyakindi cyawe kindi nasohoye. tunabwira abantu bakigure, abifuza ico gitabo kirahari, yagiye yandika c'amateka duhamagara cyangwa bakatwandikira tukakibagezaho. Yego, iyo ni inamba ya mbere cyane. ubu ko ndaje kwandika inamba ya kabiri. Asante. Inamba ya kabiri niyo ko tuje kuyandika. Asante cyane. none kidaba kwita papa nimba kwita muzehe zanyobeye byose bizamo revera, nimba kwita revera, nimba kwita de byose hano uri mu rugo waje guteta oya ndakwita papa tuba turi mu musengero hano ni papa wawe cyane. None pa jewe hari amakuru nagiye numva. Yego. Bumwe nkayumva daro hayavuga n'abakuru banje ba Francine. Yego. Namvuga ati nzobibaza. Ubwo nabona kazambabaza ntibambwira amakuru neza. Avuga ati natwe nuko papa twumva avuga. None tubona ko nazanye gatasi nanditse. Yego. Ni ibintu nagamuga nzakubaza. Kandi Imana gukoresheje ibintu byinshi ku buryo ni igitabo nyine cyo kwigwamo. Ariko hano kuri YouTube turagaza tuvunagure abantu nyine bagende bafata ibizanke imitwe abazoshaka kumenya neza baza guco gitabo. Noneho hari amakuru twigeze kumva abana daro yaravuze handanze mu rusengero twagiye gusenga kwa Pasteur Olivier i Burundi. None amvuga ngo nzabikubaza kuko sinari mbizi ganje ibintu byinshi byabaye kera nari kiri mutoya. Bimwe byanabaye utaravuka. Namvuga ati nzakubaza. Hari amakuru daro yigeze kubaza. Nsukubaza yavuze mu rusengero Pasteur Olivier wasengeraga kwa Edimo. Ndamubona. Umusore gutyo. Ndamubona cyane. Yigeze kubaza daro twagiye gusenga mu gitaramo arabwira ngo naza avuge ibitangaza bibiri cyangwa kimwe ngo Imana yagukoresheje kera. Irya mu Kigobe. Yarasigaye asengera mu Kabondo. Niko mvuga. N'urya muhungu wo mu Kabondo. Inshuti ya Dahiro. Cyane. Habe nanje inshuti yanjye. Cyane. Aranagukunda. Noneho ga nzumvira n'amagwe umunsi tuzahura nzabikubaza. None nakuye na gahunda yo kugira cyane ngo nzuze kubaza ibintu bimwe. None daro yavuze amavuga igitangaza kimwe. Mu gihe kimwe kera garuguru ntabivuze amatelefone byahabaga. Yaheshe. N'abantu bandikaga inzandiko bagatuma mushasha. Noneho ico gihe ngo uri ahantu umwivuga butumwa uratubwira neza. Ngo wumva ijwi riguhamagaye mu nshuti yawe Bicunoni. Nguje hanze ngo mbari mu ruhunga uje kuvugana nawe. Mwabo wa telefone ariko nta telefone ngo ubone ibintu by'insinga ku ruhome. Bisobanura nyine ngo ni telefone. Navuga ati ico kintu nzama nkikubaza none amakuru yawe na Bicunoni. Nukuri warumvishe telefone nyine wamumvira nk'umuntu uvuze ngo allo cyangwa wumvishe ijwi rya Bicunoni nyine umva ari nka telefone kwizi telefone zawe byagenze gute? Icyo gitangaza nuko abantu tukivuga nk'abantu ariko ni igitangaza gikomeje ni ibintu uzatekereza cyane. Ni kimwe na bya bindi by'Abisirayeli neza kandi mu bahanuzi bose ntawe numvise bahabagaranye. Hari hamwe muri Bibiliya muri Yesaya ngo yewe uri Edomu ahamagara ngo ari Edomu ngo si ijoro rigeze. Undi aramubwira ngo burenda gucya kandi bwongere bwire agasa n'uwishubije ariko kandi ntibavuganye gutya. Ni muri icyo gitabo cya Yesaya kavuga gutya. Ibyo byarabaye rwose cyane. Twara abantu benshi babibonye bambonye bakubonye. Wari mwivuga butumwa? Nari mwivuga butumwa twabwiwe n'Imana ngo tugire huduma y'abakozi bose district ariyo jimbo ya Kabingo ya Minembwe yobowe na Rusingizwa. Imana irabitubwira ngo tubare turira bibabwira ngo abakozi bose bazotanire mu Rudabagiza kwa Mutambatamba na Giryaba niho bari bati muzoterane musenge uwo munsi Imana izakora ibitangaza kandi izobabwira n'amabanga y'ibiriho n'ibyenda kubaho.
bikiraho nari iwanje ku Kiziba nja gusenga bisanzwe mu mahombi turasenga shinjira gutya mbona mu mandiko mu ngeregere hasi nyabona nibyo byose bategura hasi mbona nandi mandiko ku buhome umwabo w'amajambo yanditse aya mandiko nkamwe wanditse ejo bundi ku mukutano ni ngarya waroshara abantu yabonye ari amandiko basharabanze hasi no ku buhome nkiyabona ijwi rirambwira ngo dore yasome nagaze nyasoma cyane iryo jisho Imana yari yarampaye ati ijambo rya mbere hano mugiye gufusha umusore urupfu rumutunguye ati none ubwira abantu mujane nabo mumese ejo muzomese ejo mundi muhaguruke mbatumye kwa Rubogora mu Kidasi mbatumye mu Gashasha kwa Matayo Runezerwa mbatumye Igasiro kwa Ruresha dore icyo muzovuga kwa Ruresha ni iki niki kwa Rubogora ni iki niki kwa Matayo Runezerwa ni iki niki kandi mwihute vuba vuba ihudumi zobasange mugarutse mbibwira Mugajo niwe wari mwarimu wacu ndamubwira ati nakundi genda none se Imana iravuga ngo twange bantorera abayumbega baritora baramesa mu gitondo ucundi mugoroba turagenda ariko mbere yuko tugenda nca kwa Bicinone nza kumubwira ati yewe ndagiye nje wari mukuru ureba district yose nawe akareba paruwasi yo ku Kivumu ndamubwira nti yewe dore abayumbe abapasiteri baduhaye ngo tuzokorere ibintu ibi n'ibi baduhaye amakanisa yose kuyakoza icyo bazodukorera wenda ni isukari n'ibitoro n'imboga ariko ibishyimbo byo by'abakristo bazobitanga amafu bazoyatanga n'ibindi byose bizotanga bazitange mu bakoresha none ga wewe twaraye dukoze inama turapanga ngo abo bazokorera abandi bazokorera abazokoraga wewe gani wewe uzokorwa n'isoni nkiri hanoka none ga wewe uzosigare uhamagara babiyongozi ubibutse ko iminsi yagiye bakoze nibamara gukora nanje mubabwire ko yagiye Imana yamutumye ariko azagaruka mbere y'iminsi ibiri mukutano bacanga umunsi umwe uko niko byagenze duhita tugenda ujanye nani najyanye n'abakobwa nka batatu n'abahungu nka batanu none sinkibibuka bamwe ndagira ngo bari muza kayo Ruhosha sinanibuka ko ari Ruhosha nimba ari Papizo n'abandi bayumbe n'ubu naravuze ngo zobashaka abo twajyanye turagenda tumaze gushikayo umuhana wa mbere twahitiyeho turasenga Imana kwa Matayo Runezerwa ngo turangize turabwira ibyo Imana yadutumyeho gukora none ngo tumare kubabwira haba umunezero mwinshi cyane turasenga tukora ibyo mu joro twirirwaho ariko igihe cy'amanywa tutambuka kwa Rubogora tuja hirya mu Burembo kugira ngo tuzogarukane aho kwa Rubogora hagufi yaho yo gutaha iwacu ariyo nzira turagenda dushitsega kwa mu Burembo kwa Ruhosha yari na muramu wanje yagiraga mushiki waje wa data wacu baratwakira neza cyane baratwishimira baratwishimira turaharara wari umunsi wa gatanu turaharara
mw'iposho ariko mw'ijoro bakubita ingoma tubabwira amakuru n'iposho twirirwa dusenga naniyinga abariho ridusanga abantu bazigeze banezerwaga kera bakavuga ngo baradubuye ukatandukadubura agasi nk'iki gihe baratwinginga bati umwe yamavuga ati ndatanga igihembe canje c'ihene c'imboga udubure twari ku manywa turasohoka turabanzaga kuja kuruhuka ngo saa kenda tugaruke gusenga turagaruka naho saa kenda tuja mw'ikanisa nabo mu rudabagiza basohotse bageze bagira ahantu abantu bicara abagabo n'abagore bakaza bene umwe umwe ariko cyane abagabo igihe bari aho abarimu n'abapasiteri n'abadiyakoni babadukanye bicinone bati mwebwe abayumbe suko ngo muza muhanura mwamara guhanura none Imana iravuze ngo mukore ibi aho irasi iravuze ngo gatako nagende kandi aje kumusitana atayamabuza ari wo wasize hano bicinone ati yeme nimugira amahoro twarapanze ibintu byose biri ku murongo kandi yaransigiye inkoni yarambwiye ngo usigare nkora ibi n'ibi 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 nta kizapfa kandi tugomba kumvira Imana ntitwogomba guhakana baramubihirizaga cyane ararakara uburakari takatifu bazabita ngo n'uburakari takatifu bwo mu mwuka ati murumva ati ngiye kumuhamagara menya aho ari kandi icyo gihe nta telefone yabagaho yahehe wari ahantu kure iyo bigwa urwandiko ndawo kugeraho nyuma y'iminsi itanu yamavuga ngo ngiye kumuhamagara batumva uramuhamagaza iki icyo gihe twari tuzi manipaka y'abasirikare ariko n'iyindi nayo zimera nka senema yo hasi ariko manipaka yine ikavuga n'ubiriye agahamagara n'abaheye abantu mugenda mwamora amahoro batabayumbe nicyo gituma muri kuyoba ati nyamara nimumbabarire ngiye kumuhamagara ndababwira amakuru mukaya aramanuka no mu wiwe atora igondera na Bibiliya yakundaga igondera cyane no mu maho babona arinjiye basigaye babaseka bariyame batiye abo twakurikira batabantu n'abasazi kandi n'ibipfu bibi uriya nanagwa aramucamba ngo aragahwiri n'iki yavugaga make w'abandi arinjiye bumva ngine ko igondera ngo rirahuma bumva ariko arasenga none ngo yasenga ati yewe uri yeye waruyeje senga avuga mu izina ryawe yagaze avuga pasiteri Tito tiyovuze gatako nari sebuko agasa n'itsinda atese wagiye he ugeze hehe ataba pasiteri bamereye nabi nanje ubwo mfashe Bibiliya ko ndabwiriza hagati mu bantu ndi kuri rutari ko ndabwiriza y'umugoroba gato ryadubuyega ndabwirije nguvana mu bitugu bikamamagara ngo Tito pasiteri Tito nguva ijwi ryiwe nyine wagiye he uri hehe ugeze he abapasiteri bamereye nabi uko nyine uko ngaceceka mbaye ntegeraga bikino n'icambwiye naceceka bano bicaye n'abashuka twajaye babashitsi isoni zikabakora umuntu wari wabwiza agaceceka bakabona aracecetse nibwo bakunanirwa bakayoberwa karere kose bimeze gute ngasubira nkasaga n'uwikanze ngasubira nkabwiriza ngakubiriza ngo numva yandembeje ngira konkiriziyo urarangije mbere bashira ku musaraba abihana bamanguruka ari benshi ndavuga ati mwicare mu ntebe mwese tabayumbe ni mwaguruka muzunguruka
ikanisa ryose ni mwebwe muhagarare abayumbe muri iri biririmbo barahaguruka bararirimba. Ubwo mwanya nari maze kwigisha mbihinnye mbwira abayumbe ngo nibahaguruke baririmbe basengera abantu na kapasiteri urufunguro ararumva ndagenda no mucumba shitse nicara ku gitanda nkabona nk'isinga umwabo w'isinga za sinema mbwira Imana ngo Mana wabereye Abisirayeli magana n'amafarasi ni wowe uzi ukora ibitangaza wenyine none mpamagara Nyiringoma uri kuranumva uri yege byagenze gute ko wambujije amahoro Nyiringoma aritaba ati bite muzehe uri hehe uri hagana ndamubwira ngo ndi mu burembo kwa Rubeshyi arambwira ati ni sawa byagenze gutaba atabakristo bagumutse abatana ba paseri n'abakozi bagumutse ngo watinze waragiye ambwiye atyo ati none kanaje kuguhamagara ndabaga ngo nibandinde ngiye kuguhamagara none ngandiko kumva nguhamagara Imana ishimwe wakoresheje kwizera gukomeye ndibini bitangaza nabyo bagomba kumva abatizera nuko ganamubwira ati yewe ati wewe vaho ngaho uje kwa Rubogora nushaka urarugenda kuko nuwasibe ejo murararaho ejo wirwe mukora imirimo kuwa kabiri muzagera hano mutinze none unyaruke ndamubwira nti sawa reka ngende sohoke nze kubwira abantu tugende nibwo nasohotse aho ngaho ariko ndamubwira ati wowe muzodutegere ku gakombe cy'uko musoze umuha gahunda yose uburyo bazosenga n'uburyo bazodusenga nubatumira n'abarwayi batumire uwo mugoroba bazoba barahari kandi turoshika saa 11 yuzuye wamumuha nisa nuko ndagenda kandi huta nshike sanga bagahe baririmba abayumbe paseri yaragaza aricara ndamubwira nti ati turagiye ati cecekesha abantu nitumara nsezere kandi mbabwire n'ibyo Imana ivuze tumaze kuvugana na Ricino muravuganye ati turavuganye tiyakubaza amakuru tuse mwavuganye gute narabivuze bagira amatsiko yarabifite wari wamubwiye boro aragaruka agira ariko abayumbe baruse indirimbo ngo barangize ati mwicare pasiteri atubwira amakuru ndahaguruka ndababwira mbasomera ijambo ryo kubasezera ndababwira ngo nyine tugiye kugenda mvuye kuvugana na Ricino ndetse nimwaze mubona mpagarara mbanza guceceka ngasa n'uwawutegera cyangwa ngasa n'udahari ati byatuyobeye karasa byose ati byatuyobeye ndikugira n'ibiciro yaravugira ngaha mu bitugu byanje kumva ijwi ryiwe rimpamagara ngo uriye nkabura amahoro none maze kuvugana nawe ambwiye ngo turare tugenda anibukije gahunda yo kwa Rubogora turasa naho twoza kwica porogaramu y'Imana yatubwiye iyo huduma izoba mu Rudabagiza none mutubabarire niho naho ushitse kurana nabo bahungu abana baje kubaga igihe becene ndababuza barakirekura nabambwira abayumbe ngo umuntu wacumbikiye umuyumbe wese aze gufungura n'imizu yiwe ifunze musohoke mwiruka mutora amashakoshi kandi mwebwe abahano muduha abahungu babiri mubaha amatoroshi bajyana udushakoshi bene tutaremereye baje kwa Rubogora igihe twashikira rwose turashika ntabwo amasaha 3 kandi tumaze iminsi tutaraba turushe njye nari nabwirije kabiri nari ndushe cyane abambere bashitse saa 2:30 jewe ubwanje nashitse saa 3 za nijoro twaze tumara kurya saa 5:30 saa 6 tuje mu ikanisa kwa Rubogora uwo munsi habaye ibitangaza tubabwire ubuhamya bw'uko navugaga na Ricino ibintu umuriro uraka bati tuzobimenya tuje mu ihuduma twumve ko mwavuganye sawa ntimuzobimenya nyine twavuganye
nuko niko byagenze igitangaza cyarabaye kandi dushitse no mu rudabagiza uwo iryo joro habaye ibitangaza bamwe batarabona umwuka wera baruzura abandi barahanura abarwayi barakira uwo munsi habaye ibitangaza bikomeye sinzabyibagirwa birakomeye nicyo niko twavuganye na bisinoni rero oya nuko byagenze sasa abantu benshi rero ukuntu babyumvaga ntibabisobanure nk'uko bisobanuye ntibumve rero nkavuga ati reka none nzababarize tubiheze umuco twona birambura bikaba birebire ariko kubera ko nyine umwanya ubugoye na hano ku ma YouTube ibiki n'ibiki tuvuga bike ari bimwe wasize n'ukugenda tunosha kugira ngo abantu bumve nyine ibyo bitangaza by'abana none pa ikindi nkeneye kukubaza ngo nigeze kumva nyine ngo mwigeze kugera ngo kuruzi rwage ko guzuye ngo nimba Imana yarabahaje agashuru karabarengeza ngo nimba byaragenze gute nyine ugasanga nayo makuru n'abantu baba bafite gusa ariko adafite iyo kuri bwiko byagenze gute uraye twari tuvuye mu madego twari tuvuye mu madego iwacu ku Kiziba Imana iratubwira ngo tugere gusengera umurwayi mu Baheto igakenge munsi yo kwa Rutaganda ati none mutabara uwo mugore yarafite inda imaze haje kuza kugera imyaka 5 atwite yaza kuvuka igashira aja mu bitaro za Kaziba iyo bigwa kuva mu minembwe n'Ikaziba n'ibitangaza nazaremera yaravuye kabiri inda bakayitunganya cyangwa bashika bakayibura kandi yagiye ayifite kandi afite inda nkuru abo munsi no munsi turaza ngo tuje kugaragaza kuri bwiko twumva udushashi ngaho imvura yoguye turashira naho gagomba kiragwa kuri mu bidego kiragwa no mu mahoko ikagwa no kuri za Karongi uruzi urumva Karongi ni uruzi runini rwuzuye aho iriya mu rwikuturuka ifite izindi nzuzi zishamikiye nazo zuzuye none ruraza rwasaze ruraza rwaturitse nandi tubizi nije wari imbere nije wagazugenda imbere y'abantu iyo twagara wari kiongozi Imana yo ntumye turi ku musitari nta wundi wogenda imbere nije wagazugenda imbere turaza nyine ngo tuje kuga tutangiye gukandagire mu gishanga mwambuka tujya kwambuka twumva uruzi ruturutse ruguru ruhaye rusuma ndababwira ntiyeme uruzi rwaturitse rwuzuye turashize turahagara ngo muri kwa wamara ukubita iyo ruduhurira kugira twatwara twawe rurakubita rujya wamara dukubita naho turi amazi kera bagenziye kugera hafi abandi mu mavi abari inyuma cyane abari batangiye kwinjira mu mazi nuko ndababwira ngo dusubireyo uru ruzi ruragoye ntabo rujabuka kubana yamambwira ngo niceceke Imana yarizi kuko uruzi rugo ndamugandi ngubana ati ndi wowe uzushaka kugira ibintu byo kwiyahura noneho biranditse ngo tugire ubwenge nk'inzoka abakobwa baroga ndijewe narahoge dore nari nturano hakurya nageze noga haba amazi atara amazi ngende nubwo maze imyaka myinshi ndahoga nogerageza ndahazi no kwambuka ariko abakobwa n'aba bana n'aba bagabo bamwe bati ntituzi koga aho tugire ngubana ati ndakwinginze dusubire kuvuga senga mukiri mu mazi aho nyine senga ati ndasenga undangira gusenga ndamubwira ngo vuza ingunga 7 uyivuze uyitunga mu mazi iyo twambuka na ruguru uruzi ruturuka aho ruturutse no hepfo rumanuka ndi wowe senga wowe vuza ingunga 7 kwa kundi ayivugije 7 mbaye senga numva ko umuriri uturuka mu mazi agashuru kasa nagaturitse kandi ngira ngo n'urundi rusuye guturika ubwa kabiri naho nagashuru kama kadukisukamo nuko twamaze uvuga ku ndimi nje nisanga hakurya n'undi yisanga hakurya twese twisanga turi hakurya haje kagashuru karabarengeza se ndawari wamenye ko tawazo wamenye kwa wari ukuguru
kwari ukuguruka ukumva nyine wabaye nk'agakaratasi wumva kundi me ukumva avuga hakurya undi nawe hakurya uri hakurya twese dutangira tutobuza twaje gutse twese uwo munsi abaye yamaye tugira ngo mwiruke indwara y'uyu mugore izingiye aha n'aha tumukorera gahunda kandi turazunguruka umuhanda nuko niko tubabwira n'uburyo twaje busuruzi baratangara cyane natwe n'ubwo biza bitutangaza imbaraga z'Imana zirakomeye cyane uko niko byagenda muri iyi minsi ko abantu basigaye bavuga abayumbe ibintu bya gahunda ngo nibyo abayumbe b'abasazi ngo ntibibaho biriya hari ukubikoresha nabi wenda abayumbe bubu barimo kubikoresha nabi ariko abayumbe gahunda zirahari umwuka sese umwuka w'Imana kandi uburozi bwahereye kuri Mose bamwe bazamuvuga ngo ntibibaho ngo ibyo ngibyo ngo byiki ngo nibyo abayumbe ngo nakavuyo k'abayumbe Mose ziwe wa ngone yo kuyobora Abisiraheli ngo ajige ati ngo uzoyirambika imbere ya Farawo izoba inzoka Farawo ati urankangisha inzoka nawe ahamagaza abapfumu biwe yatereka nkwere nabo barazariza ngo bazikubiteho zibakanyamwara muragira ngo baroroshye tibyoroshye bari abantu bataze bemera ngo nta mbaraga bagira ngo ntaco bokugira ntibaba bazi ibyanditswe ngo ntibo kujwigiriza bahuye n'umuzayifu ariko kubera imbaraga z'Imana yangona iramwishika irazitoragura zazindi irazimira nawe azafata yangone ihinduka ingone muri izo ibingone aha nabyo bitandukaniye n'iby'Imana icyo ngubyo mbaye mvuga abo bantu bamwe barayobye ariko n'ukuri imbaraga z'Imana zirahari ziza zihishura ibihishwe zikora ibitangaza gusa nyine abayumbe bamwe b'ikigihe baragurisha impano z'Imana barazigurisha ngo bazi ifaranga ukorera gahunda ngo banze $100 aho barayobye $100 ngo umuntu yagwaye ngo nyohereza ngo $200 ngo ngende mu butangu nje gusengera ngo none ngo tuzogike aho barayobye akamajari teremosi yuzuye icaye ngo cyamata bibagiwe mwana wanje bibagiwe kuko Gehazi naye Gehazi yaje kwa Elisha yaje kwa Elisha Naamani bambe Naamani aza kwa Elisha ngo amukize ibibembe Naamani umugaba w'ingabo z'Isiriya ngo mare gushika amubwira inama kuja muri Yorodani kwibira kangaye baje no kurakara atari ko mwibone umuhungu uyu muntu ati inzuzi zacu zayifata ziraruta Yorodani ariko bari kumwe nawe batewe ushaka wo kumva iya gusaba bitabashwa suko ndi tubabikoraga ndatisa abantu bariko mubonye baragenda no mu ruzi rwakarindwi umubiri gusa wose urakira araza ngo amweze impano ndatfana impano atijana impano zawe arazanga kandi ntabyo yari yamusabye umukozi wiwe uyu mwana yanze impano nibi batuzaniye by'ifeza n'izahabu n'amahuzo yo gukuranwa akarari karazamura arareka baragenda yurira indogobe agenda bakurikiye nabo babona umuntu uhamagara muhagarare ati muduha uriya muri wa mugabo twasanze umukozi wa Elisa babona arakenewe ati amakuru ni amakuru w'abana databuja arantumye ngo burya mumaze kugenda haza abashyitsi none ga mumuhe amafeza makeya n'imihuzo yo gukuranwa ibisigaye yazimana abashyitsi nakora ibindi nibi byose bimuhaga twabimuzaniye nagize bityo arabikumanya bamuhaye bikeya arasha bishyitsemo n'ihema ryiwe mu mugoroba shebuja aramuhamagara Elisha yewe sha ubu bwose wari wagiye ati nari natembereye wari watembereye arabeshya ko nakubonye ukurikira
ba bagabo bavuye hano arahwera wazanye ibyo gukuranwa n'ifeza n'izabona hanze ati atubwira ibibembe bya Namani bimuje nubwo yamye afatwa n'ibibembe kabutinde ibi bamwayeho na buriya abantu ntibari kumenya abenshi ibibembe bizobamara cyane kubera iki kubera gukora iby'Imana idashaka nicyo no kubwira mwana wanjye asante cyane asante